Ngiye guhera kuri iki. Mu kiriya kinini. Ngiye kukwica. Afande! Sumisi karyoshye? Kiyaje kwanza. Njye numiwe basi. Uko kumwice kubera amadolari 100. Kandi sha. Agenda atere kundi. Uwo muntu ukomanga gutyo ninde ko? Njyewe. Wowe wibagiwe iki hano? Mfite deal, ushaka kugura inzu yawe. Kugura inzu? Nangahe? Ayo mafaranga yakuye? Tugende. Mfite deal. 40 bet. Bonyi. We na Bana Boy muri gukora nabi. Twakoze iki se kandi? Murimo muransubiza inyuma. Gute? Umushinga nawe yigiye neza murimo muransubiza inyuma. Mbese uko nta boro duheruka bite byanyu. None ikibazo ni Bana ni Bonyi? Ikibazo nawe ukirimo. Ikibazo rwose ari wenyine. Aragifite ngunda. Ariko man ngiye ni n'ubwa mbere bibaye. Reba nk'ubu aka kantu kagiye gushira. Ndabona kandi gute? Ndabona kandi gute? Ahubwo nsomye amani. Bonyi rero reka nkubwire, we nibiba ngombwa genda wibe niwanyu, ariko tubone umuzigo. Bitura umuzigo nitwicare hano nk'imbura mukoro. Ariko urabizi ko mu abafite Kimisagara bari gukora. Televiziyo baragutuza amafurati ibiki n'ibiki. Twe no kwiba inkweto biratunaniye koko. None se ubwo ufite ikibazo nawe. Karitsiye ya Kacyiru yarayigushinze. Karitsiye ya Kacyiru yarayigushinze. Ntihakagire umuntu ugutungana ampuri. Jya uhita utwara. Nimeze bite? Warazimaze ziri. Twaba twicaye aha ngaha, ubundi twagakwiye kuba turi gukora inama muri etaje. Ngo yarazimaze, zimaze iki se azijyana? Akazi karamunaniye. Ariko ntago ari njye njyenyine kananiye. Dukora iki? Mba mbabwire, turasinya andi masezerano mashya nibiba ngombwa. Ntabwo ibi bintu biri bukunde. Niba akazi kabananiye hari abandi bapeti bafite amaraso ashyushye. Warashaje se? Ntabwo nashaje. Washaje uracyari. Hari ahandi hantu wakora ugifite imbaraga nkanjye koko. Sasa wowe n'umuntu wakibagira n'ubwonko. Bonyi yasubiye inyuma. Ubwo wahita unamubona. Bonyi yasubiye inyuma. Nasubiye inyuma se wowe uri imbere ubwo ngubwo. Jewe Bana Boy nawe umuzigo sinjye wawuzanye. Wawuzanye nyine. Nase kuki utazanye ka kabiri byibura? Shaka twicisha akantu kamwe. Umuzigo ewana rengetse. Karengetse kabisa. Pande bienvenue nagogo kabisa. Ubundi sama sinzi impamvu samirange sama tuba dufite ibiraka z'abantu batwaye basinze, dufite ibiraka z'indaya bakuye amenyo, dufite ibiraka mu gihe cy'imvura abantu baba bajyamye vraiment kubera ko Imana itashizeho sama umwaka wose. Reba nk'ubu guhera saa 5 nta gisamo ndabona, nta muntu udafite ibyangombwa ndabona. Gusa noneho ntibagiye kutugabanya n'ukuri, kandi bagiye kutugabanya muri leta bitewe n'amafuti ngira. Nije wa mbere bakirukana. Manu nyumva mana wumva byembe nimpereza akazi. Ndambiwe kuba meze gutya mfite imbunda yanje. Tararasiga isambo mu gutwi umunsi wose. Kameze neza Bonyi. Bonyi ari mu mandazi shawo. Abari mu mandazi. Reka buriya nubwo mbatonganya ndabakunda. Buriya ndabakunda. Ni umuvubuka, ni umuvubuka reba. Uzi gusa umukoma. Ni umuvubuka. Humura uzamenyera. Ese Bana. Buriya akazi tugakoreye none. Tugeze aha Gisozi. Gisozi. Zamuka mu Gakinjiro. Gisozi hari ahantu hari igaraje nabonye ama PS ara ku ruhande, hari ahantu bafite babika ama PS mu kabati. Ndahareba. Ari ama PS ko bayakuvunira mu mugongo. Oya. Ariko bwabwoba bwacu wabyumvise. Bwabwoba bwacu. Ariko mbonye gira ubwoba gutangana ki? Usigize ubwoba njye nakora. Ntago ari ubwoba ibi ngibi babyita ubwenge. Sibyo? Babyita ubwenge. Hari ahantu ndabizi bafite umusekirite. Ubwenge buri mu bwoba. Bafite umusekirite. Agufasha uri kumanuka hariya. Reba ukuntu ungana. Kwinjiza mu kamusekirite. Reba ukuntu ungana. Twagiye n'ahantu hari abapolisi. Twarabibye twaragiye. Turi hara mu masenyenge tucamo. Uri murazana umusekirite, abasekirite se ugira ngo ni abasivile ahubwo bambaye uniform. Fo. Ni abasivile nkatwe twese baba bambaye uniform. Nta kintu kirenze baba. Tekereza man. Dukora iki? Ku Gisozi tujye hehe? Njye nta kintu natekereza. Njye mbabwiye aho ku igaraje. Ndumva mufite ubwoba, ndumva mwanze kuba. Genda tayari man. Genda tayari. Icyo mwemerera. Mbonye ufite iki kibazo? Ufite ubuhe bwoba? Ari wenyine. Ngewe urabizi iwacu ninjye basigaranye, sibyo? Usuragira ngo oya. Twebwe se ababyeyi bacu baratwanze. Kabanye niwe wenyine basigaranye. Ariko sha. Uyu muntu twakoze ikoze ni wowe buri gihe udufatije. Ubwo bwoba nta nubwo bwatuma ujya kwiba mwana ngo uva. Cyagiye si ubu byaturutseho. Uyu nguyu mwana. None se niba baradufasha ari uko Imana abandi twuri igipangu turarenga ngo muze munyurize tukurize mu biki. Hano hari mama wawe hari papa wawe hari. Ko ari nje mupolisi wemereye kurasa muri zino quartier no muri iki gihugu ndarasa gutya umuntu ashobora no kwanga kunsomya fanta nkamurasa njewe. Aujourd'hui aussi c'est ko mana nanone ntaco ngurenganya wampaye ubukire jewe ugira imbunda. Iraguye ariko iracari imbunda ye. Ngiye kubita gutya mu gutwi target. Ariko bavuga ngo umuryango wacu utacu wagezeho ngo abandi banango bariyubatse ngo baguze amazu ngo baguze ibibanza ngo hano ngo zana Rutarama mu miryango yabo se n'indugira imbunda. Reko akazi nari nshinzwe ndagakora. Wari ushinzwe ikintu ngengeye kubakorera ubu ngubu ndashaka abandi bapiti bashya. Umva mani Davido ngiyewe abarara ndabafite. Bashya bafite ndabafite. Urabafite ndabafite. Mbonye tujye tumusimbuza. Ko ntago ari gukora. Ntago ari gukora. Akanya ntago twagakwiye kuba turi twicaye hano turi kuganira twagakwiye twicaye turi mu kazi. Twicaye muri shato turakicaye ku muhanda imyaka 8 muri aka kazi. Ariko nyamara nge nibyo ndi kubabwira hari ahantu tugiye kuyiba badufata no kuri kw'Imana. Ntacyo uvuga badufata se ubundi abo badufata hose bo biteye. Twebwe dufite ubwenge dufite n'ubushobozi. Ahubwo wowe uri tayari. Umva ratamani. Uyu murara tumukatira. Icyo ngiye ntabashakaho ni ibintu by'ubwoba. Ngiye ndi tayari. Groupe yanjye ntabwo nshaka. Ntabwo nshaka muri groupe yanjye. Ikuremo ubwoba tugende dukora akazi dukire tubona amafaranga. Ariko nibyo umuntu aba ari kugerageza. Ibyo umuntu aba ari kugerageza tugera ku gapangu ka metero katarengeje na metero zingahe kavuga ngo tukurizeho. Uyu murara ntabwo nzongera kujyana nawe mani. Umva nkubwire hariya baro ku Gisozi nubwo twahibye nubwo twibye hafi yaho turasubira tujyeyo. Ngiye rero reka mbereke igitekerezo cyiza sibyo kuko urabona manu uramusekirite adufashe yanatuvuna pe. Reka mbahubwo agatekerezo kariseriye kandi kameze neza katanarimo risk nyinshi. Mu ncamake vuga vuga aka kanya tuvuga ureba cya kinuza duturanye cya gipangu duturanye hari agakobwa kaho kavuye Dubai kandi amakuru mfite nuko yazanye ibintu by'agaciro birenze. Ibintu by'agaciro uvuga si amavuta si amaparufe si ibiki si make up si imyenda. Urajya kwiba imyenda y'abagore uzayambara wowe. Ntabwo ari iyo. Uzambara amasutiye yayambara. Uyu ni sutiye yayambara ubwo baje tuzanira amakariso. None se umusire turajya kumwiba iki? Dore ikintu utari murumva hangana. Vuga rega uri gutinda nibyo. Uzi ibigabo bya Dubai amafaranga byahaye umukobwa wowe. Bazambwira. None hazabeho umugwano w'imiryango yabo n'uwacu. Bareba agaciro k'imbunda. Imbundo. Imbundo ni ikintu gikomeye. Ariko kurinda mu bakire. Ha tubanzanye mu bakire nta n'ibiraka bibamo. Kiriya gifande caje caranyanze. Mucara umuntu byibuze abari kwirira imineke navuga. Allo. Uya fande. Meze neza fande. Nta kibazo kabisa bintu ni umutekano kandi urabizi iyo nyagafashemo nyine mba nyagafashemo. Nta gisambo urafatira. Aya nta gisambo ndafata. Mu bakire buriya nta bisambo bivamo. Kereka niba ari bariko nta bisambo. Buriya ngiyo mu njana hajya kaje kihajya mu banyonzi. Tiyabura umunyonzi byibuze ubuhushije umuntu ukamufata ariko aha ngaha nta biraka. Ndi gukina n'abana babo gusa bagakina n'imbundo ahubwo kamwe ndi bucike birangire nkarashe. Kibura kinisha imbunda yanje. Kubera basi ari abakire nyine umpaye 5 sa umpaye igihumbi agakinishaho. None iyo mbunda twayigwaye ngo abana bakinisha. None se abana b'igihugu bazababara ibikoresho ari ibyabo fande. Nawe rero hari igihe ubinjije kandi uri umuntu udukuriye. Ninjije njyewe. Oya natevyaga. I'm sorry. Nase mukaguru. Nirase mukaguru. Nawe nkurashe mukawe ntivyakwanga. Sawa ngwino usange kuri Reka ntukagira ngo ndi umuntu woroshe we wansanze muri iki kigo kimazemo imyaka 10. Isaha n'isaha we nanakujya returu tuza amavene yaha naguha ibizambo bikakuniga. Urushaho uza wiyorosha wowe. Kanze gusanga. Karamenyera byemveni jewe directeur. Karakagabo bose bazanye nako. Kandisha. Agenda kere kundi. Shabu umva urasa neza. Ni ibisanzwe. Umuntu arabiharanira bwumva. Mana yanjye, mva ngewe byandenze ahantu uba, mva ukuntu usa. Izi nzoga zihenze ntazi amazina yazo wanyakirije, njye numiwe pe. Si wumvise ukuntu karyoshye? Kera gikunze. Njye numiwe basi. Ubundi ahantu mba nakodesha amadolari imbere. Amadolari? Cyangwa amatanzaniya? Baby, amatanzaniya? Ayo mafaranga mu ntoki zanjye ntabwo nayafata. Gusa amadolari aba asa gute we? Siko ntarabona amadolari, reba igihe nahereye ariko sindabona amadolari. Are you serious? Ngamusingo umva hindura umuvuno mwana. Shose uko ngiye nakora iki kugira ngo ugereho? Kugira ngo ugereho ni ukwiyitaho, ukamenya uwo uriwe, ukamenya uko ugomba kwambara, ukamenya perfume, ukamenya make-up ugomba kwisiga. Ako bo wajya ureka ubwo se wowe ntabwo ubizi, ahubwo menya waragiye mu bavuzi ntabwo ari gusa. Njyewe? Yego. Narisobanukiwe bebe. Narisobanukiwe amafaranga yanjye ndayakoresha, mbese niyitaho. Uzi amaparufe nisiga? Uzi amavuta? Basi umeho kamwe. Byonyine ujyana n'imyenda mba nambaye. Umva sha basi umeho kamwe. Sindabona nta kintu nabaye. Reka nkubwire. Hindura umuvuno, unyegere neza, mwereke inzira ugomba kunyuramo. Umva ngomba kukwegera ahubwo kuruta umwambaro wambaye. Ibintu wigize ngo reka kwigira ibintu birawe nk'ibi bya oya. Ambuka amazi magari. Aha, si ubwo be iyo uri ubundi ubwo ngubwo iyo uri mu ndege wumva umeze ute? Jya Dubai ukumva uhora mu ngendo wagira ngo wabaye umupiloti nta nubwo ari gusa. Ahubwo reka nkubaze akabazo, amafaranga ukorera uyakoresha iki? Umva njyewe nkunda kwirira. Ukunda kwirira? Mbese kurya nta kintu bimaze, ntabwo bizakuzana amafaranga. Ikintu cya mbere ugomba kumenya ngo ya mafaranga ubona uragura mu perfume ya ni nziza ihenze, ku buryo uzanyura ahantu umuntu wese yakubona akaba wow, you know? Ukambara neza, ugasa neza, make-up, urumva? Mbese ahantu hose ku buryo umuntu akora akaba ati nicyo kintu cyatuma ugera kuri ariya madolari. Gusa ngiye nkunda kurya urabizi, ngiye nkunda kwirira ahubwo. Rero kurya ntaho biba bihuriye, kuko mbese nzakureba amenye ngo wari ntacyo, ibyo ntabwo binda ndeba ukuntu umeze, wagiye ukuntu uteye, urabizi gukora siporo birafasha, wa mugabo uzakureba wakoresha azabaho ya madolari yari kure, abone wambaye neza, yumva urahumura neza, nyine avayo uyu muntu ni classe ngomba nanjye kumutamo. Amadolari? Ngiye bakama amadolari? Ngiye nkunda kwirira. Ahubwo reka nkwereke inama nakugira, yoboka gym, ujye muri gym ukore siporo, iyo ndabyi ubundi uze nkwereke inzira. Gym barayishyura kandi njye ntabwo nakwishyura gym. Njye nishyura gym? Afazari narya indimu. Mva nkubwire bebe. Iyo ushaka kugera ku cyiza uragiharanira. Amadolari ushaka kubona, ushaka gufata, indege ushaka kugenda, wayigendamo gute se? Banza wimenye. Tugendamo ugana gutya. Nta muntu wakwiteza bebe. Batujugunye noneho abantu banini. Ushora umwana mubi ugendamo kwanza. Ba munini ariko ubanza ubimenye. Kwimenya mvuga ni iki? Reba nk'iyo nda. Nta mukobwa mwiza, nta mukobwa ukwiye kugenda nk'iyo. Njya kurya indimu. Sha umva. Okay, noneho basi uzanyishyurira inshuro imwe, nanjye nzajya nishyurira ubutaha. Nishyure gym. Ahubwo chérie mva nkubwire, njye ndi kumva ndi tired, ntiwagenda ukankora mu cyumba udusuku n'iki then ndaguha $50. $50? Yeah. Bebe urabeshya. Nabyo ni ibintu byoroshye. Yeah. Na sandali nayiguhereza. Urayampa? Mva akagenda. Mbanze mbikore. N'aka kantu kanjye ntabwo gasiga. Ntacyo hari n'akandi kongeramo. Mfata. Uri kwiruka ujya wowe. Mera neza. Ntusakuze. Nta kintu turakugira. Bona boy. Yo, uzana. Muzaruka. Ngwino ku neza. Mujyanari. Muzana. Bamuze. Bicaza. Urandeba mu maso wowe? Urandeba mu maso? Tuvuze induru, ntugire ikintu ukora. Urashaka ibintu byose ufite. Baduhaye amakuru uvuye hanze. Njye nta kintu kuva nabo sindarenga hano niho hantu navukiye niho muri. Nta kintu ufite usohoke. Ikintu mfite ni telefone gusa sinufite telefone. Nta kintu ufite nuko mwese bamwivugisha. Umva sister, ntacyo dupfa nawe, ntabwo tukuzi n'utuzi. Dushaka ibintu ufite twigendera. Telefone yonyine niyo mfite nta kindi kintu mfite hano. Nta bindi bintu muramvugisha menshi, nta nabyeri ndawe muravugisha menshi wowe. Bite byawe. Wakoroheje ibintu. Uzi umuntu uri gukinisha wowe. Urushya ibintu uzane kwigendera. Watubwiye ngo ufite amadolari, ngo ufite ewana n'amayero avuye Dubai. Ubika he? Avuye Dubai. Wabyumvishe bana? Je ntabwo ndarenga hano. Dubai. Uvuye Dubai. Akurarenga. Ari birombe. Reba. Mwitware basi ariko mumbabarire. Ibyo turabisiga zana bibiri. Ntabwo tubisiga. Gira vuba. Kuramo. Kuramo muhereze. Zana kuramo n'ibyo ngibyo byose. Zana n'ikindi. Kuki abakobwa mugora? Ubu koko mwice ubu. Gira vuba. Ubu koko mwice kugira vuba. Kugira ngo ubone. Tubwire ni hehe. Urandeba mu maso wowe. Ni hehe? Vuga. Zana amazi. Jameson amazi. Vuga. Zana gira vuba. Nta kintu na kimwe mfite hano. Zana amazi. Zana. Uranyeganyegwa bambona. Urerekana ibintu ufite cyangwa ntabwo. Nta kintu na kimwe mfite. Urabifite. Nta kintu na kimwe. Zana. Urimo urivugisha nta kintu na kimwe. Nta kintu na kimwe. Nta kintu na kimwe. Wisakuza. Ceceka. Simvuga. Urasakuza wowe. Nta kintu na kimwe. Urabivuga. Nta kintu na kimwe. Urabivuga wowe ko ufite ibitotsi reka tugukangure. Nta kintu na kimwe ufite. Zana hano uruvavu. Ubwo ntabwo ubikora. Ntabwo mva fana uko akubwiye. Aho kukimugorana. Mwambabare koko. Nta dufatiye yose urazana imikino wowe. Mwambabare ko byose nabibahaye ibyo mfite. Urabona dufite imbabazi. Uko kumwice kubera amadolari 100 wakora mu munsi umwe. Amadolari 100 ntabwo akoresha imisatsi. Ese afande uraryamye? Ryamye iwawe se mwanyuko? Yego ko mana. Ninde ukeneye iki? Afande nyine. Hari ikibazo abajura. Aba? Abajura. Bari? Abajura. Zuzu baramwishe. Zuzu ntago muzi, mbwira location. Ni hehe, ni muyihe quartier? Nyine ni ahantu hari inzu isa neza y'umweru. Muyihe quartier? Nyine hano. Hano hehe? Hano nyine yewe banamuziritse. Hehe. Tuzi kuranga wowe uragira bica umuntu ni hehe? Hano nyine hano ni benshi. Muyihe quartier? Muyihe quartier? Nyine hano Kacyiru nyine kuri 44. Ngiye uvuga Kacyiru se kuva. Ndaje nkoresha icyo bita mapping na location, nyohereza location kuri WhatsApp. Abajura ni benshi? Ni benshi abantu, ni benshi cyane banamuziritse banamutoheje arenda no gupfa. Bafite imbunda? Oya. Bafite ibintu bibyimbye ku kibuno nabibonye ariko ntabwo nzi ibyo ari byo. Sawa ndaje. Ciao. Abajura benshi? Unjeyo? Ko reka ngende niko kazi niyemeje. Ngende. Nafataho n'amadolari nta nubwo nzakunda. Ngo ntabwo arafata oya ntabwo byakunda. Nitubura ikintu dukura hano ubwo niwe tujyana. Urazana ibyo ufite cyangwa ntabwo ubizana? Wowe uri aho ngaho inyuma ngwino cyangwa nze kukwizanira. We ngwino wakwizanye nyamara waje watugambaniye Yesu duhamagara FBI. Hari umuntu mwari mufitanye gahunda se? Tubwire. Hari umuntu mwari mufitanye gahunda? Ya. Abasaza papa. Kiri gutema. Uramuzi. Muzinigazi. Ntabwo umuzi. Maze. Muraziranye? Maze. Ufite Ni wowe maze. Ni wowe. Mani Jones ntabwo nyibuka mani kati 40. Nyamirambo mani. Nshobora kuba muzi. Tubaya maze. Maze. Siko se byize. Maze rwose. N'abantu maze. Abarara b'iki nibo banywa. Icyana se mani. Nibo banywa ikirebe uri Icyana bro. Muraziranye se nguru. Ariko ndabona gisa n'igifite irote ngisake se. Mbere kuko bakora ikintu afite yatwimye raporo bakora hano mu rutirigongo maze kigiye urutirigongo urahamagara hafi maze batubona barara bo kuri amafaranga n'ubu ntabwo barara bo kugasima agushaka kuyatanga maze we bebe hafi nari ngiye kumwica yandica ubu nije mvuga amagambo abiri gahita mwica uzidufitanye gahunda muzimye itonda maze uri umwana mwiza Ibyo bifone byawe bihora bisona wabyitabye ubundi cyangwa ukabikora. Wapi mwana bana baba bakeneye widi kwirigana kandi ibintu bya widi nabivuyemo sigaye nkorera mura nyinshi niba amave wikiri amamodoka gabanya mike nyine ari bibuho wese nawe ariko nayo nagushaka gutanga kabumwe Iyo fone iri kutubangamira mwana. kabumwe vuba Marara tuma dufata. kabumwe vuba. Allo yo Jabani daje mani ndi kumwe na bamaze hano turatsimbura boro Nambo iyo fone. Yamoye kwijanye mwana. Kwijanye maze. Umuntu maze kuvugisha kuhamagara vipi? Mwitabe. Maze kwijanye mwana. Maze kwijanye mwana. Kwijanye maze. We cyarasa. Abayi mwana. Cyarasa muzi abayi. Atafande ugeze he? Abande. Maze abande Afande urapfuye. Utwe turi gukina filime. Niki afande waje. Ariko twe ni kuba nabikeye. Zamuka inyuma. Rero mukaritasi kuntu yari yazamuye amapantaro ngo tugire aramani wo mu bijyo. Umuraro utere pasi abaho. Ndetse nkuru mugi. Umuraro ngo weke. We turahuzana urumwe hano. Turahuzana urumwe turebe uko urumwe. Asoni. Ariko maze kinga. Nakimeke ikintu. Maze genda kuzi maze ndakuzi. We uzana amafaranga yawe nazane. Nakuva hano. Amafaranga yazana vuba hano mukinga. Urava. Asha ntereke. Ni umukinga ukuntu aje yivugiye. Ni nabiketse nanjye. Mu biryogo mu biryogo iki? Ari sintuye mu biryogo. Nahise mbyemera nawe arabyemeza. Nahise ntuye mu biryogo. Byemewe mu biryogo. None se umva mubwire. Urabyumva ute? Urabyumva ubu ngubu ko akazi wakora tugahagarika ntabwo wasubira uri muzima. Reka reka. Watubonye. None mubwize n'ukuri. Ntabwo wasubira uri muzima none mubwize n'ukuri bro. Ntabwo afandi uri muraza. Ntabwo afandi. Banza umubatize man. We mbonye kora akazi. Ako bite byawe. Ako bite byawe. Ntabwo afandi. Ako iyo mbonye kominari ndayimenya. Iyo mbonye kominari. Wala iyo mbonye kominari ndayimenya. Uzana ariko. Bite byawe ariko. Arya akora ikosa. Bajya tubashingira. Maze umva man. Iyo mbonye kominari. Rero mfite banyita. Reka mbabwize ukuri vuba vugisha. Rero banyita Fande Bienvenue. Oya ibya Fande ntabwo dukeneye no. Ibyo ujya ntabwo ibyo nabivuze. Hari dira ariko twakora mfite abana bato tumwunyike. Urushya ibintu. Hari udufaranga tuba twatsimbuye abantu twaruswa. 400,000 hano ndadufite namwe mukande kuri akabana. Sari kose. Gira vuba. Naje urumva banayishe mu. Gira vuba wowe. Gira gira vuba. Uye 400 niyo nababwiraga kuva kare. Oya nibyo ni ikirondo iki ngiki ni ikirondo. Uyu mubyeyi yabwiye ariko hano iki ni ikirondo. Nene nayabonye. Caritas wawe. Bamukanisha abafana. Ariko afande. Nzi komando mu. Turi n'inshuti afa. Suzi ko njyewe nagize mwene yacu. Mwana warenganya ababwiye mukubita afande. Jye sinabikubwiye. Jye sinakubujije. Kubita afande. Kubita afande. Agukara. Noneho jewe no kubemeza. Afande. Kurakina na afande wowe. Wakwita akita cya barabona. Igisambo kiri. Imitama bitoye gukubita kiri. Kurakina na afande ja. Afande. Noneho n'ikindi kintu kirenze. Kiriya nicyo cyatuzanye hano. Abandi n'ikindi kintu kirenze. Kino kimura umujya afande. Uriya mwana turebye ko murekuye. Leta itegeko yatanze ni ukurasa ubujuru kamwe. Ebura umwana mwiza. Afande. Jya kubica, jya kubarasa. Nize mukuru wanyu muri mwebwe. Ni iki afande? Ngiye guhera kuri Kristo. Ngiye guhera kuri Kristo. Ni wowe. Ngiye guhera kuri iki. Ni kiriya kinini. Ngiye kukwica. Afande. Ngiramubwira. Kumvikane nk'abagabo. Kumvikane. Igera bana boy wari ugiye kurasa. Bakuganiriza. Ngaho murase. Kumvikane nk'abagabo. Murase. Murase. Wakoze kose. Ugiye kugira ngo murase. Abategetse ko abajura muzamufata muzamugenza mute? Oya. Subiramo wabyivuge wabisubiremo kare wabisubiremo. Amasasu ngenda ari mbizi ko yasize n'ubundi ntabwo wari ubizi. Wari ugiye kurasa bana boy. Wari ugiye kumuraba umwishe. Ubu ni umupfu. Turi kumuhora mu bapfu uyu nguyu. Turi kumuhora mu bapfu. Ku buryo washatse yanakwica nase niki cyamukurikirana ko ari umupfu. Amukurikirana. Namwe ngo mwarantoye ngo nambanze bana boy. Mumbabarire. Tutaragutoye se. Tuyoboye. Yamagara hejuru. Mumbabarire. Wa ntabyo kukubabarira. Reka tukubabarire. Yo gukora icyo natwe urugiye kudukorera. Ko natwe twagusaba imbabazi urazitwima. Tubabarira yayo ni itubabariye. Sabijya kutabarira cyane imbunda ni itubabariye. Wowe imbabazi wazitwimye. Tubabariye kandi bigiye kubizira. Barasireka nje kuza. Urabyumva utatane. Ikunze ndumva ngushaka kunyica. Hari imfumbi. Basi kaje kuzana umusatsi ariko mu nda. Mu kanya rero tugiye ngo ugiye kuzana 400 n'isukura y'imbo ugiye kuzana brand. Tukure kujya muzane brand. Akorera bakunda kandi. Ariko ubu ngubu byatorejwe he? Bana. Ushaka icyo umukorera. Ushaka icyo umukorera uyu nguyu natwe reka tugiye. Ushaka icyo umukorera. Afande. Sigara na bana boy muganira. Azi kuganira uwo musore. Ubu napfuye bana wambaye. Urandeba mu maso wowe. Ntabwo nshaka kubona amaso.